Ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu na Rutsiro bafite abagore ndetse n'abakobwa bakora mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro bavuga ko ngo bahangayikijwe no kubona abagore n'abakobwa babo bari gusambanyirizwa muri ibi birombe. Mu gitondo umukobwa ari kujya gukora mwako kazi nashira ngo amezi abiri ngo umukobwa ngo aratwite urukumva icyo ngicyo ni ikibazo umwana nazi se na nyina yapfuye kumva gucyo bahuriye iyo ngiyo icyo ni ikibazo nawe ugomba kugikurikirana muri nk'abanyamakuru. Twumva nuko tubona nyina ngo benshi batwara madamu Kinombe nyine njye umukobwa wanjye afite inda ndamubaza ninde mundu wayiguteye umwana abasha kumumbisha amumbishe none tugiye mu nama mu mudugudu ubwo abanyabuzima nushinze daso ku murenge kuri donateri w'umurenge araza arambaza ndafata umwana atwite twoga benshi bari guterwa amadabyo nibyo kandi ni ibintu tuba twirebera nk'amaso byo nibyo bakomeza bavuga ko ngo bashengurwe no kubona umwana w'umukobwa wasamanyijwe agaterwa inda ahita yirukanwa n'umukoresha we aho kumufasha akazabyara neza ndetse no kugaragaza uwayimuteye. Nyirikinombe iyo yumvishe ngo ikinombe cye cyagiyemo kino kibazo abandi bakobwa bagenza bakabageza nk'ayo makuru umwenyenyeri wabo ahita ababwira ati mwe mugiye wanyu nuko nakundi kuntu nabigenza. Bakomeza bavuga ko ikibazo cy'abana b'abakobwa bari guterwa inda muri ibi birombe ngo gihangayikishije gihangayikishije urabona ngo umwana wawe w'umukobwa agiye gukora mu kinombe ukabona azanye umwana utagira se urabona atari ikibazo ese wabona nk'umukobwa wavuye ngiye azanye inda kuzanira inda aho ngaho wavuye wabyishimira nuko umuhare benshi bavuga ati wayintene runaka hari n'ababihishe amubaza agaceceka amaze inda aguteye inda agaceceka. Ese wabigenze uti nanone BTN TV iganira na bamwe mu bagore n'abakobwa bakora muri ibi birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro badutangaje kubivuga n'abaturage nta kuri kurimo ngo ahubwo ari abatishimira iterambere bamaze kugeraho bityo bagahitamo kubaharabika. Ibihuha bavuga ni ngo ku badamu cyangwa se abakobwa bakavuga ko batererwa madamu mu binombe mu masimu ariko twasanze ari ukubeshya ngo mu bigaragara impamvu abadamu batazaga mu binombe nuko iryo harabika ryahabaga cyane cyane ngo ku bantu b'abagabo bakavuga uti umudamu wawe kuba agiye mu kinombe yabaye inda yabyarangiye ariko tukimara kumenya ko iryo harabika ritariho niyo mpamvu abadamu nabo bivanye mu bwigunge baza gukorera amafaranga. Nanone BTN TV iganira na Nsengiyumva Moise umwe mu bayobozi b'abashoramari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri bimwe mu birombe byo mu karere ka Rubavu yatubwiye ko bivugwa n'abaturage byigeze kubaho ngo ariko ubu bisigaye ari amateka. Bumvaga ko bari gukorana na abadamu babo bari gukorana n'abagabo ko nta kindi babagiye mu mushinga w'uburayi ariko ubu rwose birigenda bikemuka nta kibazo gihari. Tubamara impungenge n'urugaga rw'abagore ku rwego rw'igihugu rwifuje kuza kubaba hafi kandi bagakorana. Icyo dusaba ni ugusaba umutekano mu kinombe mu kuzimu bagashyiramo polisi cyangwa se abashinzwe umutekano ndibangize abagore bacu n'abana bacu. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Rwoga ndahazwi cyane nko mu Ishabonya. Umugore witwa Uwitonze Louise aratunga agatoki umugabo we guhora amuhoza ku nkoni maze ngo agakubitwa kakahava ahora akubitwa n'umugabo we ngo amubeshyere yuko ngo amuca inyuma maze ngo agasambana. Nyamara uyu mugore w'agahakana avuga ko ngo iby'umugabo we amutunga agatoki yuko ngo amuca inyuma atari byo ariyo mpamvu ngo ahora akubitwa umunsi ku munsi nyamara ngo yaregera inzego zitandukanye ngo ntizigire icyo zimumarira. Umunyamakuru kuri BTN TV akigera muri uyu mudugudu yahasanze inteko y'abaturage iri kwakira ibibazo bitandukanye. Mu gihe twiteguraga kubaza umugabo w'uyu mugore woze inkeke ku mugore we ngamukubita kwaje kumva ahubwo ari gutanga ikirego mu nteko y'abaturage avuga ko ngo kuwa gatanu w'icyumweru cyashize bongeye gufata umugore we ari kumuca inyuma ngaho yazanye umugabo witwa Bizimana Fideli maze ngo akamusambanyiriza mu rugo rwe maze ngo yahagera umugabo witwa Mwikarago Vicini ari we nyiri uyu mugore ngo yaje gukubitwa karahava akubitwa n'umugore we ndetse n'uyu mugabo wari waje kumusambanyiriza umugore. Ikibazo mfite ni umugabo uhora umubita kandi we bamaze kuba umukecuru. Ikibazo mfite ubu ni uko ahora amubita ambeshya ko nsambana kandi nasambana ntabwo namufata ku buryo twanaburanye twabyaranye indyo umunani hariho barindwi. Ikibazo mfite ni icy'umu umugabo umusambanyiriza umugore ku manywa y'ihangu ijoro ryose tukaba umugore banyirukana mu rugo
bashinjuro zirenga igihumbi tsambana n'abaturage bose barabizi umugore yo mubajije ubwo n'uwo mugabo we n'ukunkunda none umufashe nka kanga w'umugore wawe zirenga zirenga igihumbi kuba twashakana Witonze Louise yahakanye yihanukiriye mu nteko y'abaturage avuga ko ngo nta na rimwe aracinye mu mugabo we avuga ko ngo umugabo we yigeze kumara imyaka 13 aba mu gihugu cya Uganda ariko ngo kuva yagaruka abantu 8 ngo yasize barabyaranye nibo ngo yamusanganye akavuga ko ngo ibyo umugabo avuga ko ngo amuci inyuma ari ukumubeshyera bavuga yuko nasambanye n'umugabo cyo fidele kandi wa mugabo nta naheruka iwacu tugeze mu buzukuru yaje aba mu Bugande yasanze fite fite abuzukuru batatu ashaka ko rwose bandenganura kuko kumwe bwo muntu kandi ari yarahereye cyankubita mu myaka 17 nashakiye ankubita buri munsi naho ku ruhande umusaza witwa Bizimana Fideli utungwa gatoki n'uyu mugabo ngo kumusambanyiriza umugore yaje kubihakana avuga ko ngo atigeze abafata akavuga ko ngo nimba bishaka yazegera abaganga b'inzobere maze ngo bakabapima ngo bakareba ko atabeshyerwa uyu mugabo arambeshyera ibintu ntabwo bigeze bibaho n'umunsi umwe ngo bekundogore umugore ngo ndagukwita wa mugabo umugore we niba yarahari iyo ntabwo tugiye tubona n'umugore we ko arambeshya ko n'umusambanyiriza umugore niba yemeza ko twasambanye hari inzego zibishinzwe gukurikirana bene nk'abadogiteri n'iki yose bazatanga amafaranga baramukubise bamaze kumurongora umugore Fidele abarinjiye ati mbese mbe turongora abagore mukanadukubita barafatanye nk'uko abibabwiye ndamubwe nti rero aba ni abavandimwe wijyamo kuko niho uzaho bahurira bagira Fidele ikintu yavuze numva rwose nongeye ngisubiremo yavatse ubwa mbere murongora umwe mu bana waba babyeyi bombi atunga agatoki se umubyara yuko ngahoza nyina ku nkeke amukubita amutunga agatoki iki cyaha cyo kumuca inyuma papa horaka adukandamiza kuva na kera papa kubita mama kugeza nubwo yamutoteje kugezaho amubeshye yafatanyije n'abaturage baramutse rwose barahaje intege nke we nubwo ndavuga ko agomba kumwica nakabuza nubwo nijugo ninge nahamaga mu kwa site ndamubwira ati kandi ariko se mana ko nkurugiye shuro zigeze muri enye niharamukaguye umuntu ujya ngo hazagumwe ntabwo hazagumwe kuko nabo bakubwiye ngo nyoko arapfuye wamanuka n'umujinya wende nga kamere mama ntabwo asambana umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Rusiribanaja Marie Vianney wahakana aya makuru yuko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango batigeze bamenye byinshi ku by'iki kibazo gusa kuri ubu yemeza ko ngo bagiye kubikurikirana hafi iki kibazo kikaba cyakemuka hakiri kare ibyo nari nkubwiye yuko ubwo tubimenye nk'ubuyobozi bw'akarere tugakurikirana tumenye amakuru ariko ubu wasanga ubuyobozi bw'akagari bwarabufashije kugira ngo atavamo n'amakimbirane ashobora kubyara urupfu ariko ubwo turabikurikirana tumenye icyo dukwiye kuba tubafasha kugira ngo ikibazo cyabo gikemuke ibi si ibintu bisanzwe kubona abantu bakuru nk'aba bagirana amakimbirane yo gucana inyuma vise n'imwikarago n'uwitonze Louise babyaranye abantu 8 ariko haje gucamo igihe bagirana amakimbirane yo gucana inyuma naho umugabo utungwa agatoki mu gukomeza gusenya umuryango akaba ari musanzire w'uyu mugabo amakimbirane nk'aya iyo adakurikiranwe hakiri kare ngo akemurwe n'inzego z'ubuyobozi ndetse ngo yunge n'uyu muryango akunze guteza ibibazo bya hato na hato bishingiye ku makimbirane kunze no guteza impfu zitunguranye ni BTN TV ngende Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga ndahazwi cyane nko mwisha bonya mu ntara ya Majyepfo ni kuri wa kanesha ryo gutanga amaraso mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC begereye bamwe mu bikorera babasanze mu kazi aho bakorera mu gikorwa cyo gutanga amaraso ku bushake Wadiri Chubana umuyobozi wa Central Park avuga ko gutanga amaraso ari igikorwa batekerejeho ngo bagire uruhare mu gutanga amaraso ku bayakeneye Well, I was the first one to start to give example to my team members, but as you can see, the room is full. We've been talking to our colleagues for the last period.
try to explain ninge ya ruwambere mu gutanga amaraso ngo ntamurugero gutsinda ryose dukorana murabona ko nabandi cyumba cyuzuye bari gutanga amaraso twabiganiriyeho tugerageza kubasobanurira ibyiza biri mu gutanga amaraso nuko byafasha abantu b'ingeri zitandukanye ndetse n'ibitaro amaraso ashobora gukiza ubuzima yafasha umuntu urembye mu bitaro iyo dukora igikorwa nk'iki ni ukugaragaza ko twifatanyije n'abanyarwanda muri rusange nizera yuko natwe dutanze urugero rwiza kubikorera n'abandi nabo bashobora kujya bifatanya n'abandi mu bikorwa nk'ibi bamwe mu batanze amaraso bemeza ko ari igikorwa cyo gutanga ubuzima yes inshuro ya mbere ko hari wende ku myaka igenda ishira ugenda wumva uhagacira ubuzima tere nibyo nyuramo kumva ko ari ngumba ko nawe utanga ubuzima so iki gikorwa rero nge ngifata nk'ikintu cyo gutanga ubuzima aho ubuzima bwari bugiye gutakara aya maraso ndabizi neza icyo babashakira tuzi ko impanuka ku muhanda tuzi ko abagore babyara batakaza amaraso kenshi so iyo ku giti cyanjye numva ari ugutanga ubuzima bwa buzima bwari bugiye gutakara akaba babonye ikimusova iyo ufite ikintu cyo guha umuntu agaciro nicyo kintu cya mbere gikora gituma ushobora kwitekereza gukora igikorwa nk'iki ngiki abantu rero bahinduye imyumvire kumva ko kwa muganga hari imbabare zifite ikibazo cyo kubura amaraso wagatekereje ukishyira mu mwanya w'uwo muntu ukavuga uti nange biramutse bimbayeho twasobanurira impamvu amaraso bayabika amagurupe usanga uburyo butandukanye so ndamutse mbuze umpa amaraso byagenda bite rero ni byiza ko bayafata bakayabika iki ni kibiri ngombwa bakahereza abayakeneye ni ukuri igikorwa cyiza kandi nshishikariza buri wese yuko yagira umutima wo gutanga gutanga amaraso kuri gihe numva ari igikorwa cyiza kuko iki gihe ni igikorwa gihe natangiye kuva muri 2016 nkiga muri secondaire rero na n'ubu nkaba numva ari ikintu cyiza buri muntu wese yagakoze kuko amaraso twese turayakenera gakanya nshobora kuba ndi kuyatanga ejo nkayakenera kuko nk'ubu nari maze imyaka 2 narahagaze kuyatanga kubera yuko ntabonaga uburyo nayatanga mu buryo bworoshye nawe urumva gufata umwanya ukajya gushaka aho utanga amaraso kandi hari n'akandi kazi uri bukore ntabwo ari ibintu byoroshye ariko iyo badusanze nk'aha muri kampani biba ari ibintu byiza kuyatanga biba byoroshye Muyombo Thomas umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC yavuze ko intumbero iriho bifuza ko bakongera imibare y'abatanga amaraso ku buryo buhoraho ikaba ari ihuriro ry'abantu bishyira bahize gutanga ishuro 25 mu gihe cy'imyaka 7 n'igice ni ukuvuga ngo ni abantu bazajya batanga 4 mu mwaka mu gihe cy'imyaka 7 n'igice ikurikiyeho ku buryo yuzura bamaze gutanga ishuro 25 ahanini rero abantu dutekereza ko bakwiriye kujya muri icyo cyiciro cyangwa nabo dufite kuko ngo tumaze kugira abantu basaga 500 hirya no hino mu gihugu bari muri icyo cyiciro ariko tugamije kongera umubare ku byo tugera nko ku 5000 byibuze mu myaka 2 iri imbere bayatanga mu buryo buhoraho icyo tugamije ni kugira ngo umuntu utanga amaraso akabikora mu myaka 7 n'igice biba byamaze kuba umuco bihite biba ubuzima bwe bwa burundu kuko umuntu ubundi ahagarika gutanga amaraso yuje imyaka 60 cyangwa 65 igihe yaba atarayatanga icyo gihe rero bizadufasha mu bukangurambaga bizatuma abantu n'ubundi batubera nk'abambasaderi ariko no kuba ufite abantu 5000 bashobora gutanga 4 mu mwaka ni 20,000 izo ni inite zaba ziyongereye ku zo n'ubundi dusanzwe tubona mu mwaka nicyo cyatwihamagariye kiratubwira kiti dufite abakozi benshi b'urubyiruko turifuza yuko mwazaza mukabafatira amaraso ngira ngo mbonereho nkangurire n'ibindi bigo kuko niba ufite abakozi 10, 20, 30 mwiriranwe umunsi wose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru n'ahandi hantu batangira amaraso hatari aho bakorera ubwo rero bose bagiye bakora ibikorwa nk'ibi ngibi byatuma tubasha kubona abatanga amaraso benshi kandi tutabangamiye imirimo yabo bakora muri gahunda yo gutanga amaraso umuyobozi w'ishami ryo gutanga amaraso yakomeje avuga ko buri mwaka bakira inite zigera ku 80,000 hagendewe ku bipimo by'umwaka ushize u Rwanda rugeze ku gipimo cya 97.7 mu kwihaza ku maraso Jean-Vic